yaba byashoboka ibihe nk'ibi ngibi bigahoraho ariko kubera ubushobozi nyine nuko nguko ariko uyu munsi ngo turakishimye ari indirimbo y'umukristo witwa Tatien Titus avuga ngo aho ugejeje ukora tubaye dushimye so aho tugejeje kugera n'ubu turacyashima ibirori biracyakomeza mu kanya tugiye gukurikirana Neptune tugiye gukurikirana Afleo Afleo kandi iraza kuvamo hakurikire rero undi muhanzi waturutse Buganda n'umwana w'umunyarwanda ari kuba mu gihugu cy'Buganda yitwa Livingstone niho aturutse umwana mwiza cyane kugira ngo twishimiye abiwacu twishimiye Columbus twishimiye Dina ubwo hagiye gukurikira Afleo rwa Afleo nivaho umuhanzi nyamukuru rero dutegereje uyu munsi nawe arasesekaragiye cya Samuel n'igice mubariranyije hano ho nabonye hari abantu benshi cyane hari abari mu byiciro by'imbere nabonye harimo ibyiciro bitatu ni nkabanga ugeranyije sinzi abantu baracyaza hari benshi bakunda kagoroba hari benshi bakirimo kuza ariko niyo mpamvu twafasha ahantu kuko ahantu hakira abantu barenze 10,000 niyo mpamvu urabona uko bangana gutya kandi bakiza iyo biba mu mahema twari kuba twamaze kuzura so hano rero birasakaye amaskrini arahari haritaruye buri wese mbese araza kwishima so abantu barenze 10,000 nibo bamaze kugera mu ahangaha twagerageje kugana n'abahanzi batandukanye baririmba gospel batugezaho icyivuzo ngo tukibagezeho ko igikorwa cyajya kiba nka kabiri cya gatatu mu mwaka niki mwabasubiza twabasubiza ko twifuza ko kiba ingaruka cy'umweru ahubwo nuko bidashoboka nuko ari ubushobozi buke ariko twakabaye kuba twifuza ko byibura biba ingaruka mwaka natwe tugasangiza ibyishimo byacu n'abandi bavuye hanze bakaza bakareba u Rwanda bakareba n'abanyarwanda aho bageze baririmbya abahimbaza Imana ubu buryo buri official ingaruka mwaka kuko gitegurwa na RG Consult nicyo yagiteguye kandi yo irahamya ko kizakora buri mwaka so natwe rero Imana idutije amaboko n'umwuka ubwo natwe twakwishimira kongera kubana nabo mu mwaka utaha mwakwibutsa abanyarwanda cyangwa badukurikiye muri rusange izaba ari produce nshyashya za MTN gahunda nshyashya za MTN mukabibutsa ubu turi no mu bihe turi mu byo bita data campaign ubwo turi muri gahunda za internet ngira ngo mwabonye umu internet aho igeze ku muvuduko ushimishije ni ikintu wenda no mu mibare ni ikintu kikubye inshuro eshatu mu byo twari dusanzwe dukora ubwo urumva rero ko turimo kuragenda tuzamuka so turi abantu hano dufitemo service center ihari irimo gufasha abaturage ababyifuza barahari abaje kubafasha barahari ariho rero na mobile money nayo igeze ku rwego rushimishije maze kugera abantu bayikoresha ku munsi ku wundi bageze kuri miliyoni hafi eshatu urumva ni ibintu bishimishije zo turabwira abanyarwanda barakoze imyaka 20 tumaze kuri iri soko turabashimira kandi ibyo tumaze kugeraho byose ni kubwabo tuzakomeza dukora ibishoboka byose kugira ngo produits zacu zikomeze kubanogera bishimiye kandi ku mafaranga make icyo turenzaho ni uko dushimira itangazamakuru abafatanyabikorwa bacu abanyamakuru nk'Isango Star twabanye kuva mu rugendo rwa kera kugeza n'ubu ngubu turabashimira murakoze cyane Imana ibahe umugisha utiamina rero